umuntu yitwitse rero Gitifu se twajyanye mu kazi eh hamwe tuzi tuparitse aho tujye aho bose ko batwitse bakiruka umuta uriya museke kwacyo hari kugitura munsi cyo kuri uyu wa kabiri tariki enye z'ukwa mbere 2022 ngaho ubuyobozi bw'umurenge wa Ruhango buri kumwe n'inzego z'umutekano ndetse n'abakarani bagiye gusenya inzu y'usanzwe ari umushoferi witwa Alexi ukorera akazi ko gutwara ibinyabiziga muri aka karere ka Ruhango muri uyu murenge wa Ruhango ngaho yubatse inzu mu buryo butemewe n'amategeko cyangwa se akayubaka adafite ibyangombwa akayubaka mu kagari ka Nyamagana mu mudugudu wa Kabutare ya mbere ubuyobozi bukaza gufata icyemezo cyo kujya kumusenyera kuri uyu wa kabiri baragenda ngo inzu barayararika nawe afatwa n'uburakari niko kuzamuka ajya mu mujyi aho imodoka y'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhango yari iparitse ubundi ayivuza inkongi y'umuriro irashya ku bw'amahirwe bamwe mu bari bari hafi hano kuri beka bayizimya itari yakongoka bamwe mu baturage bavuganye n'umunyamakuru wacu ukorera mu karere ka Ruhango Mahoro Samusoni dore uko babitangaje bagashyirwa n'umuyobozi kuko ita nta byangombwa yubatse mu yubatse nta byangombwa yizasaba tubwire none y'inkongi y'umuriro yo muyibonye gute ntabwo ari inkongi yafa ngaho yaza ni esansi yitwitse azanye esansi azanye esansi yishyira isuka munsi ari twika ariko bagomba ngo abaturage barayizimye barayizimye ibi kuba umuturage ashaka kuba yatwika ikinyabiziga cyangwa cy'umuyobozi mu bifata nk'iki nk'abaturage bo hano mu karere ka bifata nk'umusazi agomba kuba ari umusazi afata umuntu ngo umusazi ko azi kwenye ngo ni n'umushoferi atwara ikamyo n'ubugome ntabwo yatinye kwica umuntu kimwe no kumutega ku manywa yamutega akamutega somo tuvanyemo abantu bari bakwiye kwirinda ibi bintu kuko bigaragaye ukuntu abantu batabaye imodokari iyo bataba biba ibihiye nta muntu ufite ubwenge ibitekerezo wakagumye gutwika ku manywa yihanga cyane cyane imodoka y'umuyobozi ntabwo ari yahiye hasi hose umuriro wakurumanaga ntabwo nzi kwereka ko n'ahariya urebe inyubako yazamutse kuba umuturage yakubaka adafite ibyangombwa agasenyerwa n'ubuyobozi ntabwo ari bica mu itangazamakuru ari nabyo byakozwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Ruhango ariko ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kumuhamagara kuri telefone ye ngendanwa kugira ngo atubwire nimba uyu muturage yarubatse nta byangombwa cyangwa se baramuhaye amabarwa amwihanangiriza ngo abe yabyikuriraho akinangira ibyatumye bijya gukurwaho n'ubuyobozi ibyatumye uyu muturage afatwe n'uburakari iyi modoka ya Gitifu akayivuza inkongi nubwo itaje gushya ariko ubuyobozi bwa rutiye burarumira yemwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango nabwo bwanze kugira icyo budutangariza ikibazo cya ruswa mu myubakire ntabwo aribwo bwa mbere kigaragaye mu itangazamakuru dore ko bamwe mu mboni za BTN bakorera muri kano karere ka Ruhango bavuga ko uyu muturage Alexi yagiye kubaka atanze ruswa mu nzego z'ibanze ari na cyane ni cyamuteye uburakari bwo gukora ibi yamaze kuvuye mu bukode abo gusubijemo yashobora kubareba ino muri kuri fondasiyo uri kumva reba boze bahaca bareba none se kubeye ni ho hotero ni byo twabwiye barangije baratwirukana ku muhanda ngo nimugende mu gusenya tutera bikoze kumugaragara ko nabandi bari eh urasubira urasubira urumva tarije inzira sakawe bayishyize hasi birasi ho nkuru ugiye kuvuga ati urasiza akabumba akubaka akajya mu gikoresho agasakara akinjira inzu ngo senye none se kuki yagize uwo mujinya wo kuza ni umujinya ni umujinya yagize ubwo twakoraga iyi nkuru iperereza ryari rigikomeje dore ko uyu muturage yari yamaze gukuramo ake karenge ariko inzego bwite za leta zigikomeje kumuhiga bukware amakuru mashya tuzamenya kuri iki kibazo tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya cata ni inkuru ya Mahoro Samusoni mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu karere ka Ruhango.
Ni ku isa komiza urukerera nibwo umugabo uri mu kigero cy'imyaka 38 witwaga Mayara Faustin barutuye mu murenge wa Ndobo mu kagari ka Gatunga mu mudugudu wa Gasharu yasanzwe mu muhanda yitabye Imana aho bivuga ko yazize abagizi banabi dore ko bamutwareye n'igare yarafite nk'uko bitangazwa na bamwe mu baturage. Nge bankwe mu buri none ngahanyigamye ni umuntu mpamagaye ubushize umutekano wacu aramamagaye ati waje ukareba uwo muntu waba waguye hana ukabumu ukarakumuzi nje nsanga abana barambira ati niwe nange nje ndibonye ibirenge bye mita mbona niwe sinarebye mu maso nagize ubwoba mita mbona kariwe yakoreraga Nyabugogo yagendaga saa 9 twe twaramuhaye urufunguzo rw'amarembo agafungura akongera akaza gakenga yagendaga hagati ya saa 9 na saa 10 akora Nyabugogo aho imitwara abantu nyine agenda bibagereza abacururiza ubwo yaragiye mu kazi rero hano yazize kuba nta mutekano uri hano n'umwijima uhari nicyo kintu hano hano niba bakunda gutegera abantu bakabica ntago mbizi ndabizi se ko nange numvise avuga ko ya umuntu yapfuye hano nkaza nje kureba nahagera bati ngo ni mayira sinarinzi n'izina rye ni wawe ntabwo rwose muzi yaziza ubura n'abagome igare baritwaye na kuko ino muhanda akunda kwiciramo abantu cyane ntagari wa mbere bavuye yego ntagari wa mbere bakomeza basaba ko agakwiye kugira igikorwa n'inzego z'umutekano ndetse n'uyu muhanda ukongera ugacanirwa murasaba ikintu no nk'abaturage muri rusange aya matara yarapfuye ntagikora ubona agihari nta muntu bakoragaho n'ahantu buri munsi bahafatira abanyonzi b'amagare nanjye ndi umunyonzi nkora mu muhanda ariko hano amatara yarakaga tukaya tugenda tubona noneho amatara yose bahise bayiba guca hano guhera saa 12 abari umwijima n'umuntu ajya gukinga hari ukabumva ngo kubisa ikintu turasaba ko badukora ano matara bagashyiramo n'abantu bashinzwe umutekano se wavuga ngo iki se ko ubuyobozi buba bwabimenye ko umuntu yapfiriye ahangaha ntibaze ngo barebe ukuntu ikibazo kimeze umurambo wenda waba wawutwara muri iyi nzira ho rwose iyi nzira kuva n'aya matara yazima ntabwo abantu baraza bakahabamburira amagare tukumva bataka amagare rwose amagare abanyamagare baragowe ibyo uyu mutekano muke bikaba bikomeza bigenda bishimangirwa n'umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Gatunga Kizimana Togene akavuga ko atari we muturage wa mbere wasize ubuzima na kera hose hagahabwa abantu cyane kuva kuri uno muhanda wa Gasanze werekeza ariko kuva na kera hajyaga hagwa abantu hari ibisanzwe abantu bajyaga banyuramo hanyuma bakahategera abantu gusa ikigaragara na none bigaragara ko nyuma y'uko aya matara insinga zibwe kuko abajura baraza bakaziba bigatuma ariya matara atacyaka na byo twabibye ko biri muri mu gutega umutekano muke wo kuba abantu bahategeye abandi icya mbere ni ukwirindira umutekano ariko nanone bakamenya n'amasaha yo kugenda kuko bikunda kuba mu masaha ya nijoro cyane umva rero twabagira inama y'uko bibaye byiza bajya bagenda hakeye ni mu gihe twarinze dukomoka muri aka gace uyu murambo wa nyakwigendera utaratwarwa ibyo bamwe mu baturage bagaragaje yuko uyu murambo uri gushinyagurirwa dore ko wari ukiri mu muhanda rwagati ndetse wamaze no kwangirika agiye kinini cyari gishize abitwa abagizi banabi cyangwa se abakoze amabi cyangwa se amabara ni ukuvuga abantu baciye ikiraro gihuza umurenge wa Ruri muri Gakenke ndetse na Muhanga wo mu majyepfo y'u Rwanda iyi Ruri ya Gakenke ni mu majyaruguru y'u Rwanda cyatumye ubuhahirane buhita buhagarara ndetse no kugira ngo abantu bambuke ibi kibazo aho bwashakishwa uburyo hajyamo ubwato ubu bwato nibwo bwifashishwaga mu gutwara abagenzi dore ko hari nk'ibitaro by'uzi Muhanga abanyaruri bajyaga kwivurizayo ndetse n'abanyaruri ugasanga nabo barajya mu masoko atandukanye Muhanga kimwe nabi Muhanga bambukaga bagira Ruri aha naho ugasanga babaga bagiye mu masoko ndetse no mu bindi bikorwa bitandukanye byabaga umamurwa mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere aho noneho ubwato bubiri bwari bwarashyizwe mu bwaje kugongana bwari butwaye abantu buzuye bivugwa ko basagaga 50 ababonetse ni 32 ariko bamwe mu baturage baravuga ko aba 32 ahubwo aribo baburiwe irengero aba nabo twavuganye ku murongo wa telefone barahabereye impanuka y'ubwato cyangwa se insanganya igeze mo hagati bumwe baraza bari begeranye umwahita kubita uhoreka buta bukubita ubunini guhita bwiroha mu mazi rwose burubama
noneho harimo abagore bari bagiye kwa muganga batwite, abajyanye abana kwa muganga, abakecuru bari bagiye kwivuza muri ibi by'imivuduko by'amarandevu bajya kwisuzumisha buri kwezi, n'abantu bari bagiye gukora mu birombe bwari bwuzuye bwose. Gusa bita bwiro hamwe abasara bariho bavamo n'abasore bane bari bazi koga, baruhoramo abandi batarenga 14. Abo bagore n'abandi bose bababuze babuze irengero ryabo, haruhowe nka 14 gusa bari bafite imbaraga, b'abasore abandi bose bababuze babuze irengero ryabo. Abo bagore, abakecuru, abana n'abandi basore batazwi ababuze burundu mu bantu bavuga babuze batari bamenya irengero ryabo bageze muri 38. Nyine abagiye babuze nta nubwo bari bamenye umubare, barimo kugereranya, bamwe barimo kuvuga batanu abandi 30 abandi 10, ntabwo umuntu yari yabimenye. Ibi byatumye ku murongo wa telefone mu masaha yo ku mugoroba dukoreye inkuru, maze tuvugisha umuyobozi w'akarere ka Gakenke bwana Nizeyimana Jean Marie Vianney. Icyo gihe yadutangarije ko ahubwo ngo aba 32 ngo nibo babonye ngo babaruhoye, umwe bakavuga ko ariwe babuze irengero rye, mu gihe abaturage bo bagishimangira ko abasaga 30 babuze. Mu by'ukuri n'ubwato bwaje gukubitana bumwe bwambuka buva Muhanga, ubundi bwambuka buva Gakenke, bukozeho noneho hari abantu bari baburimo, bamwe bava mu mazi, ariko icyabashije kugaragara ni uko abantu barenze 30 bose bavuyemo. Ariko turakeka ko haba no gukeka ko nta precision turabona ko haba harimo umuntu umwe niwe twari tutarabona identification ziwe, ko twavusaga yavuye mu rugo. Ubwo twakoraga inkuru kandi uyu muyobozi yatubwiraga ko bari mu nama mu buryo bwa WebEx kugira ngo barebe icyakorwa, dore ko benshi bari bagiye kwa muganga, abandi bagiye mu bikorwa bitandukanye, bamwe bari bamaze kwambuka bagiye n'ubwato bwa mbere, bamwe bagiye Gakenke, abandi bagiye Muhanga. Atubwira ko bari gushakisha uburyo aba bantu baza kubona uko bataha, kuko yaba baturage bacu n'aba majyepfo muri Muhanga, hari aba Muhanga barenze 300 bari iwacu, hari n'abacu bagiye kure mu isoko rya Rongi. Rero turi mu nama y'intara iraza gutanga umurongo wihariye w'uburyo baza gutaha. Nyuma yaho dukoreye inkuru mu masaha y'umugoroba, twongeye kumpamagara kuri telefone atubwira ko mu makuru aduhaye nta cyahindutse, aba bantu bagera kuri 30 aribo babonye umwe rero bagishakisha. Nyamara amakuru nanone twongeye guhamagara abaturage, nabo bakatubwira ko abagera kuri 30 baburiwe irengero. Hagatandatu turamenya ukuri, abayobozi icyo bavuga n'abaturage icyo bavuga, niba koko 30 basaga baburiwe irengero cyangwa se niba ari uyu umwe. Mu gihe ubuyobozi buvuga ibi, abaturage nabo bakavuga ibi, baracyagerageza gushakisha kugira ngo bamenye nyirizina ababa baguye muri iyi mpanuka y'ubwato muri Nyabarongo. Ku bwato bubiri bwagonganye, abaturage bakavuga ko basaga 30 baburiwe irengero, naho ubuyobozi bwo bukavuga ko ari umwe ugishakishwa abandi babonetse. Amakuru atari kuvugwaho rumwe hagati ya Gakenke y'Amajyaruguru na Muhanga y'Amajyepfo na Rigisarasa na Birusha Amaboko. ETN TV.